Hari abantu Imana igiye gukora ku mutima ku buzima bwawe. Hari abantu Imana igiye gukora ku mutima mu byagucanye bicanguke. Haleluya! Wowe udafite akazi, wowe mushomeri, Imana aka kanya hari abo igiye gukora ku mutima baguha akazi. Wowe wabuze fiancé, hari abo Imana igiye gukora ku mutima ubone fiancé. Humura, aka kanya uzanye ijambo. Wa mukobwa we, kiranuka, Imana ikore ku mutima wawe, iraguhuza n'umusore yakoze ku mutima. Wowe wabuze urubyaro, wowe wabuze urubyaro, ndagutangariza no kubakubwira ngo kiranuka, Imana ikore ku mutima, iraguhuza n'igisubizo cyawe, kubera ko Imana yiteguye kubagira neza, yiteguye kubarengera, yiteguye kubaha umugisha. Ariko wowe ubwawe irashaka gukora ku mutima wawe. Aka kanya Imana ikore ku mutima wawe, ibyo ukwiye gukemura ubikemure, ibyo ukwiye guhindura ubihindure, ibyo ukwiye gukora ubikore. Uhereye aka kanya Imana ikore ku mutima wawe, inaguhuze n'uwo yakoze ku mutima. Wowe wabuze urubyaro, humura, Imana yaruguhaye buhinduke. Ndasenga ngo ibyo wavuganye nabo ubisohoreshe umwete wawe, nukore nk'Imana, niwigaragaze nk'Imana. Huza buri muntu wese, Data Nyiringabo, n'igisubizo cyiwe. Uhereye aka kanya abari barwaye bakize, abari bananiwe baruhure, abari bafite inzara n'inyota, Mana Nyiringabo, ubahereze icyo kunywa. Ndabizi kuri Imana. Shoboza abantu gukiranuka, shoboza abantu kwezwa, shoboza abantu kubana nawe. Uhereye aka kanya abo byari byacanze ubicangure. Ndasenze nizeye kuri Imana isubiza, kandi uri Imana ihindura amateka, uri Imana ikuraho ikibazo ugatanga igisubizo. Ganza kandi utegeko buhinduke. Ndasenga ngo ibyo wavuganye nabo ubisohoreshe umwete wawe, nukore nk'Imana, niwigaragaze nk'Imana. Huza buri muntu wese, Data Nyiringabo, n'igisubizo cyiwe. Uhereye aka kanya abari barwaye bakize, abari bananiwe baruhure, abari bafite inzara n'inyota, Mana Nyiringabo, ubahereze icyo kunywa. Ndabizi kuri Imana. Shoboza abantu gukiranuka, shoboza abantu kwezwa, shoboza abantu kubana nawe. Uhereye aka kanya abo byari byacanze ubicangure. Ndasenze nizeye kuri Imana isubiza, kandi uri Imana ihindura amateka, uri Imana ikuraho ikibazo ugatanga igisubizo. Ganza kandi utegeke. Urakoze kuri Imana wumvishe gusenga. Bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amena. Isaha Imana impaye ijambo rikubwira ngo ry'ubuhanuzi, rirakubwira ngo Imana iguhuze n'uwo yakoze ku mutima, cyangwa se guhura n'uwo Imana yakoze ku mutima. Kugira ngo Imana iguhuze n'uwo yakoze ku mutima, ni uko ibanza igakora ku mutima wawe wowe ubwawe. Igiti cyiza kivaho imbuto nziza, igiti kibi kivaho imbuto mbi. Kugira ngo rero iguhuze n'uwo yakoze ku mutima, ni uko wowe ubwawe ibanza gukora ku mutima wawe. Iryo jambo narikuzaniye rikubwire ngo Imana ikore ku mutima wawe, ibanze iwuhindure, iguhuze n'uwo yakoze ku mutima. Muri Yesaya harabivuga neza. Ubwo Imana yageraga Yesaya igiye kumutuma, imukoza ikara ku munwa, irabanza yotsa umunwa, irabanza imukoza ikara ku munwa, irangije iramutuma. Nkuzaniye ijambo rero rikubwira ngo iguhuze n'uwakoze hehe? Ku mutima. Nicyo Imana yashyize ku mutima wanjye. Iyi saha niryo jambo ry'ubuhanuzi nkuzaniye. Nijoro nabitekerejeho, ndibaza turaganira iki. Imana ima ijambo rivuga ngo Imana igiye kuguhuza n'umuntu yakoze hehe? Ku mutima. Ugiye muri Bibiliya, mu ijambo ry'Imana, usoma mu rwa mbere rwa Samweli, ukabona uburyo ki Imana yafashe Sawuli ikamuhuza n'umugaragu we yakoze ku mutima. Ukongera ukabona uburyo ki Imana yafashe Sawuli n'umugaragu we ikabahuza na Samweli, uwo yakoze hehe? Ku mutima. Imana ishimwe cyane. Ukongera ugasanga ahantu Sawuli nawe ubwiwe Imana yamuhuje n'ingabo yakoze ku mutima. Si abo gusa, Imana irongera ifata umugabo Eliya, imuhuza na Elisa, uwo yari yakoze ku mutima. Irongera ifata Elisa, imuhuza n'umugore w'Umushunemu, uwo yari yakoze hehe? Ku mutima. Nakuzaniye ijambo nkubwira ngo uyu munsi, iyi saha, Imana iguhuze n'uwo yakoze ku mutima. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo nuko ngo igihe kimwe uwo bita Elisa, umuhanuzi w'Imana, aragenda agera agiye gukorera Imana, ahura n'umugore w'Umushunemu. Bamaze guhura, ngo aramubwira ngo agende iwe amucumbikire, ngo basangire. Agezeyo barasangira. Ngo ubwo yajyaga ahanyura, yajyaga agera bagasangira. Nuko ijambo ry'Imana rikatubwira ko igihe kimwe umugore arangije abwira umugabo we ngo: "Mbonye ko uyu muntu w'Imana wowe utunyura ari umuntu w'Imana koko," ngo none reka tumwubakire, haleluya, ngo tumwubakire icyumba, mu cyumba cyo hejuru tuhamutuze, ngo ubwo azajya aza ajye aruhukiramo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Maze arangije, nuko ngo Imana nayo irongera ifata Sawuli. Sawuli agenda agiye guhiga indogobe za se. Mu guhiga indogobe za se, nicyo yari agamiriye. Yari agambiriye kureba indogobe za se, ajyana n'umugaragu we. Bamaze kujyana, baragiye, bagera mu nzira bazishaka barazibura. Nuko kuzibura, Imana yari yateguye umugaragu wa Sawuli we yari yamaze gutegura ubundi buryo bwa kabiri. Uburyo bwa kabiri yateguye nta bundi. We yaravuze ngo yaratekereje mu mutima we, aravuga ngo: "Ntabwo ndagenda gusa, ahubwo reka ngire icyo nitwaza na nyuma." Ese ko ushaka ko ubona ibyiza, wowe utanga ibyiza? Ese ko ushaka ko bakugira neza, wowe ugira neza? Ese ko ushaka ko bakuvuga neza, wowe uvuga abandi neza? Imana irakubwira ngo uyu mwanya, mbere y'uko iguhuza n'uwo yakoze ku mutima, tegura umutima wawe, ubanze uwukoreho. Hereza Imana umutima wawe, ibanze uwukoreho. Yosuwa 3:5 haravuga ngo: "Mwiyeze, kuko ejo Uwiteka azakora ibitangaza muri mwe." Kugira ngo Imana igire icyo ikora ku buzima bwawe, kugira ngo iguhuze n'uwo yakoze ku mutima, iragusaba kwezwa, iragusaba gutungana, iragusaba kwihana, iragusaba guca bugufi, iragusaba gukora imirimo myiza. Nuko barangije barabikora. Mu kwiyeza kwabo, icyaje kuvamo, Yeriko yari iri ku buzima bwabo yaje kwiduka. Ndakubwira ngo nawe iyi saha niwiyeza, nuca bugufi, ukizera Imana, ibyari nk'imisozi imbere yawe, ibyari bimeze nka Yeriko, uyu munsi birariduka. Abo wari ukeneye bakugirira neza, uyu munsi urababona. Ineza wari ukeneye, uyu munsi urayibona. Usi burahinduka. Ariko Imana irashaka ko wowe ubwawe ubanza ukezwa, ugatunganywa, ukabanza ugakorwa ku mutima. Wamara gukorwa ku mutima, Imana igakora ku mutima abo yateguye kuguhuza nabo. Kugira ngo Imana igukore ku mutima, ukeneye amafaranga ubone amafaranga. Kugira ngo uhabwe amafaranga n'abayaguha, ni uko nawe utanga amafaranga. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo ukuboko kudaha kuzakena. Rikongera rikambwira ngo gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa. Kugira ngo rero wakire umugisha, nawe ugomba gutanga. Icyo ukeneye, nawe udusaba kugitanga. Niba ushaka kubabarirwa, nawe banza ubabarire. Ariko ndakuzaniye ijambo rirakubwira ngo Imana iguhuze n'uwo yakoze hehe? Ku mutima. Iyi saha Imana igiye guhuza n'uwo yakoze ku mutima. Wa musore we, wa musore we, kiranuka, izera Imana ikore ku mutima wawe, iraguhuza n'umukobwa yakoze ku mutima. Wa mukobwa we, kiranuka, Imana ikore ku mutima wawe, iraguhuza n'umusore yakoze ku mutima. Wowe wabuze urubyaro, wowe wabuze urubyaro, ndagutangariza no kubakubwira ngo kiranuka, Imana ikore ku mutima, iraguhuza n'igisubizo cyawe, kubera ko Imana yiteguye kubagira neza, yiteguye kubarengera, yiteguye kubaha umugisha. Ariko wowe ubwawe irashaka gukora ku mutima wawe. Nimara gukora ku mutima wawe, ikore no ku mutima w'uwo kugira umumaro. Oh haleluya! Imana yiteguye kubagira neza. Nakuzanira ubuhanuzi bukubwira ngo Imana igiye kuguhuza n'umuntu yakoze ku mutima. Mbere y'uko dusenga, nabibutsaga ahantu navugaga, ni urwa mbere rwa Samweli, igice cyaho cya 9, niho inkuru itangirira ikageza kuri 10. Ariko aho hantu hari guhura n'uw'Imana akoze ku mutima ni umurongo wa 26. Hatubwira ngo nuko Sawuli amanuka ajya iwe i Gibeya, ajyanye n'ingabo zimushagaye, iz'Imana yakoze ku mutima. Imana igiye gukora ku mutima wawe, Imana igiye guhuza nawe yakoze ku mutima. Nubwo ubona uri umwe, Imana iraguhamagaye, iraguha ingabo. Nubwo ubona nta bushobozi ufite, Imana iguhamagaye, iraguha ubushobozi. Nubwo ubona nta butunzi ufite, Imana iguhamagaye, iraguha ubutunzi. Humura, witinya, emera umugambi w'Imana, emera ubushake bw'Imana. Imana iraguhuza n'umusubizo byawe, iraguhuza n'uwo yakoze ku mutima, aguhereza icyo ukeneye. Niba ari amafaranga, Imana iraguhuza n'uwo yakoze ku mutima, aguhe ku mafaranga. Ariko se wowe? He? Uri gukora iki? Uri kwitwara iki? Icyo ukeneye ku Mana, irashaka ko nawe ugikorera abandi. Oh haleluya! Ngo umwigisha agabane n'uwigishwa. Ibi nkubwira nanjye ndabisabwa. Uko nkubwira kirahamu guhuza n'uwo yakoze ku mutima, nanjye ni kirahamuza n'uwakoze ku mutima. Uyu mwanya, iyi saha, iki kirere turimo, iyi TV ndiho, iyi channel ndiho, ni uko Imana yabakoze ku mutima. Niyo mpamvu aka kanya yabaye gushinga iyi channel. Bamara kuzishinga bakaduhamagara, tukaza tukavuga icyo Imana yaduhaye. Ni uko yabakoze ku mutima, natwe ikadukora ku mutima, ikaduha ijambo ryo kuvuga. Nawe aka kanya Imana ikore ku mutima wawe, ibyo ukwiye gukemura ubikemure, ibyo ukwiye guhindura ubihindure, ibyo ukwiye gukora ubikore. Uhereye aka kanya Imana ikore ku mutima wawe, inaguhuze n'uwo yakoze ku mutima. Oh haleluya! Iryo ni ijambo Imana yampaye ngo nkuzanire. Imana igiye kuguhuza n'uwakoze ku mutima. Mwene data, Imana iguhuze nawe. Ariko ibaze iyo utunga urutoki, izindi zirakureba. Bishatse kuvuga iki? Niba iraguhuza n'uwo yakoze ku mutima, nawe ibanza ikore ku mutima wawe. Abisirayeli babanza kwiyeza kugira ngo Yeriko iduke. Bamaze kwiyeza baniyiriza ubusa, ariko Imana irangije iri Yeriko yari iri ku buzima bwabo, nawe Yeriko yawe yariduka. Ariko nakubwiye ngo Imana igukore ku mutima, iguhuze n'uwakoze ku mutima. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Oh haleluya! Ndumva twasenga. Urumva urwaye? Fata aho urwaye, tugiye gusenga. Urumva ufite ikibazo? Izere, iyi saha Imana yiteguye kukugirira neza. Urumva hari icyo ubura? Imana yiteguye kukurengera. Kubera ya kanya Imana yanzanye, naje nk'umukozi wayo, naje kukubwira ko Imana igiye kuguhuza n'uwo yakoze ku mutima. Iyi saha yakoze ku mutima wanjye, irambwira ngo nkuzanire iri jambo. Niyo mpamvu ndikuzaniye, kugira ngo nawe uryumva ikore ku mutima wawe, iguhuze nawe yakoze ku mutima, twese twunguke, twese tubone umugisha. Umwigisha agabane n'ukeneye amafaranga, ubone amafaranga. Kugira ngo uhabwe amafaranga nawe yaguha, ni uko nawe utanga amafaranga. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo ukuboko kudaha kuzakena, rikongera rikambwira ngo gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa. Kugira ngo rero wakire umugisha, nawe ugomba gutanga. Icyo ukeneye nawe udusaba ugitanga. Niba ushaka kubabarirwa, nawe banza ubabarire. Ariko ndakuzaniye ijambo rirakubwira ngo Imana iguhuze n'uwo yakoze ku mutima. Iyi saha Imana igiye guhuza n'uwo yakoze ku mutima. Wa musore we, wa musore we, kiranuka, izera Imana ikore ku mutima wawe, iraguhuza n'umukobwa yakoze ku mutima. Wa mukobwa we, kiranuka, Imana ikore ku mutima wawe, iraguhuza n'umusore yakoze ku mutima. Wowe wabuze urubyaro, wowe wabuze urubyaro, ndagutangariza no kubakubwira ngo kiranuka, Imana ikore ku mutima, iraguhuza n'igisubizo cyawe, kubera ko Imana yiteguye kubagira neza, yiteguye kubarengera, yiteguye kubaha umugisha. Ariko wowe ubwawe irashaka gukora ku mutima wawe. Nimara gukora ku mutima wawe, ikore no ku mutima w'uwo kugira umumaro. Oh haleluya! Imana yiteguye kubagira neza. Nakuzanira ubuhanuzi bukubwira ngo Imana igiye kuguhuza n'umuntu yakoze ku mutima. Mbese ikara ku munwa irangije iramutuma. Nkuzaniye ijambo rero rikubwira ngo iguhuze n'uwakoze hehe? Ku mutima. Nicyo Imana yashyize ku mutima wanjye. Iyi saha niryo jambo ry'ubuhanuzi nkuzaniye. Nijoro nabitekerejeho, ndibaza turaganira iki. Imana imi ijambo rivuga ngo Imana igiye kuguhuza n'umuntu yakoze hehe? Ku mutima. Ugiye muri Bibiliya, mu ijambo ry'Imana, usoma mu rwa mbere rwa Samweli, ukabona uburyo ki Imana yafashe Sawuli ikamuhuza n'umugaragu we yakoze ku mutima. Ukongera ukabona uburyo ki Imana yafashe Sawuli n'umugaragu we ikabahuza na Samweli, uwo yakoze hehe? Ku mutima. Imana ishimwe cyane. Ukongera ugasanga ahantu Sawuli nawe ubwiwe Imana yamuhuje n'ingabo yakoze ku mutima. Si abo gusa, Imana yongera ifata umugabo Eliya, imuhuza na Elisa, uwo yari yakoze ku mutima. Irongera ifata Elisa, imuhuza n'umugore w'Umushunemu, uwo yari yakoze hehe? Ku mutima. Nakuzaniye ijambo nkubwira ngo uyu munsi, iyi saha, Imana iguhuze n'uwo yakoze ku mutima. Igice cyaho cya 10, umurongo 23, ngo nuko amaze gutoranywa no guhabwa isezerano yuko ariwe uzaba umwami, nuko arangiye Samweli aramubwira ati: "Ngaho nimumanuke mugende, indogobe za so zamaze kuboneka." Haleluya! Kuko indogobe. Indogobe zari zamaze kuboneka. Ngo nuko Sawuli apanga gutaha, agiye kumanuka ngo atahe. Nuko ngo arangije ngamanukana iwe i Gibeya, ngajyanye n'ingabo iz'Imana yakoze ku mutima. Hari abantu Imana igiye gukora ku mutima ku buzima bwawe. Hari abantu Imana igiye gukora ku mutima mu byagucanze bicanguke. Haleluya! Wowe udafite akazi, wowe mushomeri, Imana agakanya hari abo igiye gukora ku mutima baguha akazi. Wowe wabuze fiancé, hari abo Imana igiye gukora ku mutima ubone fiancé. Humura, aka kanya nkuzaniye ijambo rikubwira ngo Imana iguhuze n'umuntu yakoze ku mutima. Ariko mbere y'uko iguhuza n'uwo yakoze ku mutima, oh haleluya, nawe irabanza ikore ku mutima wawe. Ntawasoroma igiti imbuto nziza ku giti kibi, ntawasoroma itunda ku giti cy'indimu, ahubwo itunda risoromwa ku itunda. Kugira ngo Imana iguhuze n'uwo yakoze ku mutima, nuko nawe ibanza ikagukora hehe? Ikagukora ku mutima. Iyi nkuru twaganiraga, cyangwa se ubuhanuzi ndi kubagezaho, nta handi tubusanga, ni mu rwa mbere rwa Samweli, urwandiko rwa mbere rwa Samweli, igice cyaho uhereye ku cya 9 ukageza ku cya 10. Aho niho nababwiye, nizo nkuru nabasomeye, nizo nkuru nabaganirije, nizo nkuru mbabwira. Ariko ndakubwira ngo ndabisanisha n'ubuzima bwawe, ndabisanisha n'ubuzima bwanjye. Iyi saha Imana yambwiye ngo igiye kuguhuza n'uwo yakoze ku mutima. Ariko mbere y'uko iguhuza n'uwo yakoze ku mutima, irabanza ikore ku mutima wawe. Ese ko ushaka ko ubona ibyiza, wowe utanga ibyiza? Ese ko ushaka ko bakugira neza, wowe ugira neza? Ese ko ushaka ko bakuvuga neza, wowe uvuga abandi neza? Imana irakubwira ngo uyu mwanya, mbere y'uko iguhuza n'uwo yakoze ku mutima, tegura umutima wawe, ubanze uwukoreho. Hereza Imana umutima wawe, ibanze uwukoreho. Yosuwa 3:5 haravuga ngo: "Mwiyeze, kuko ejo Uwiteka azakora ibitangaza muri mwe." Kugira ngo Imana igire icyo ikora ku buzima bwawe, kugira ngo iguhuze n'uwo yakoze ku mutima, iragusaba kwezwa, iragusaba gutungana, iragusaba kwihana, iragusaba guca bugufi, iragusaba gukora imirimo myiza. Nuko barangije barabikora. Mu kwiyeza kwabo, icyaje kuvamo, Yeriko yari iri ku buzima bwabo yaje kwiduka. Ndakubwira ngo nawe iyi saha niwiyeza, nuca bugufi, ukizera Imana, ibyari nk'imisozi imbere yawe, ibyari bimeze nka Yeriko, uyu munsi birayiduka. Abo wari ukeneye bakugirira neza, uyu munsi urababona. Ineza wari ukeneye, uyu munsi urayibona. Usi burahinduka. Ariko Imana irashaka ko wowe ubwawe ubanza ukezwa, ugatunganywa, ukabanza ugakorwa ku mutima. Wamara gukorwa ku mutima, Imana igakora ku mutima abo yateguye kuguhuza nabo. Kugira ngo Imana igukore ku mutima, ukeneye amafaranga ubone amafaranga. Kugira ngo uhabwe amafaranga n'abayaguha, ni uko nawe utanga amafaranga. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo ukuboko kudaha kuzakena, rikongera rikambwira ngo gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa. Kugira ngo rero wakire umugisha, nawe ugomba gutanga. Icyo ukeneye nawe udusaba kugitanga. Niba ushaka kubabarirwa, nawe banza ubabarire. Ariko ndakuzaniye ijambo rirakubwira ngo Imana iguhuze n'uwo yakoze hehe? Ku mutima. Iyi saha Imana igiye guhuza n'uwo yakoze ku mutima. Wa musore we, wa musore we, kiranuka, izera Imana ikore ku mutima wawe, iraguhuza n'umukobwa yakoze ku mutima. Wa mukobwa we, kiranuka, Imana ikore ku mutima wawe, iraguhuza n'umusore yakoze ku mutima. Wowe wabuze urubyaro, wowe wabuze urubyaro, ndagutangariza no kurakubwira ngo kiranuka, Imana ikore ku mutima, iraguhuza n'igisubizo cyawe, kubera ko Imana yiteguye kubagira neza, yiteguye kubarengera, yiteguye kubaha umugisha. Ariko wowe ubwawe irashaka gukora ku mutima wawe. Nimara gukora ku mutima wawe, ikore no ku mutima w'uwo ira kugira umumaro. Oh haleluya! Imana yiteguye kubagira neza. Nakuzaniye ubuhanuzi bukubwira ngo Imana igiye kuguhuza n'umuntu yakoze ku mutima buhinduke. Ndasenga ngo ibyo wavuganye nabo ubisohoreshe umwete wawe, nukore nk'Imana, niwigaragaze nk'Imana. Huza buri muntu wese, Data Nyiringabo, n'igisubizo cyiwe. Uhereye aka kanya, abari barwaye bakize, abari bananiwe baruhure, abari bafite inzara n'inyota, Mana Nyiringabo, bahereze icyo kunywa. Ndabizi kuri Imana. Shoboza abantu gukiranuka, shoboza abantu kwezwa, shoboza abantu kubana nawe. Uhereye aka kanya, abo byari byacanze ubicangure. Ndasenze nizeye. Ndagushimiye kuri Imana isubiza, kandi uri Imana ihindura amateka, uri Imana ikuraho ikibazo ugatanga igisubizo. Ganza kandi utegeko buhinduke. Ndasenga ibyo wavuganye nabo ubisohoreshe umwete wawe, nukore nk'Imana, niwigaragaze nk'Imana, huza buri muntu wese, Data Nyiringabo, n'igisubizo ciwe. Uhereye aka kanya, abari barwaye bakize, abari bananiwe baruhure, abari bafite inzara n'inyota, Mana Nyiringabo, ubahereze icyo kunywa. Ndabizi kuri Imana, shoboza abantu gukiranuka, shoboza abantu kwezwa, shoboza abantu kubana nawe. Uhereye aka kanya, abo byari byacanze ubicangure. Ndasenze nizeye kuri Imana isubiza, kandi uri Imana ihindura amateka, uri Imana ikuraho ikibazo ugatanga igisubizo. Ganza kandi utegeke.